Reka nshimwe Umwami, Umwami Imana, Data uri mu ijuru, Umwami Imana yera, Umwami Imana itunganye, niwe gusa udafite icyaha, ndetse no kukigira, habe no kugitekereza, ukubaho kwawe kose, Umwami, ni ukubaho ko mu kwera gusa. Biratangaje uburyo n'abamarayika bakuramya igitero n'inyikirizo ihora ari uko uri Imana yera, uri Imana yera kandi yera, kuko uwo ni wo uriwe Mwami. Naho twebwe ntabwo twera, ntabwo dutunganye, twese turi abanyabyaha, twese twarakugomeye, kandi nta nubwo tugusezeranya ko uhereye ubu tutazongera kugucumuraho, kuko ntibiri muri twebwe, aho twabyawe n'umubyeyi w'umugabo ndetse n'umugore. Ariko ushimwe yuko Umwami hari abo wagiriye ubuntu, ukabereka Kristo abambwe zira ibyaha byabo bakamwizera, bakaba bariho babizi badashidikanya ko bafitanye amahoro nawe, amahoro adashingiye ku myitwarire yabo, adashingiye ku mico yabo myiza, adashingiye kuri backgrounds bagiye bakomokamo, ahubwo ashingiye ku byo Kristo yakoze. Umwami, ibyo ngibyo nibyo gitsikamutima cy'imitima yacu, icyo ni cyo kiduhuje, nicyo kitugira itorero, nicyo kigira umuntu ugize umubiri wa Kristo. Rero dawe, nubwo tumeze dutyo, duhora turonginga mu mitima yacu, gutunganwa kose, kwezwaho ibyaha byacu byose, ntibibe gutungana mu buryo buri pozishono uko tureba, binyuze mu mwana we Kristo, ahubwo no mu migendere yacu, mu myitwarire yacu, mu mivugire, tubona tugucumuraho kenshi. Ibyo bigatuma imitima yacu igira agahinda, nk'uko ibyanditswe byawe bivuga ngo hahiriwe umuntu ushavura. Kuko iryo shavu Umwami ntirituza mu mitima yacu, kugeza igihe uzaza kudutwarira, tukambikwa indi mibiri mishya idafite icyaha na kimwe, tukabaho Umwami mu butungane, tutari muri posibilite nk'iya Adamu yari arimo yuko yacumura cyangwa ntacumure. Ariko mu gihe ubwo bwiza tutarabuhishurirwa, mu gihe tukiri no mu isi, reka ukomeze udukomereshe ijambo ryawe, haba ibyo tugiye kwiga none aha ngaha, byongere ryatse imitima yacu indi nyota n'ubushake bwo gukiranuka. Kuko nibyo tugiye kuba twiga uyu munsi, Mwami, urushaho guhamya yuko hahiriwe abafite inzara n'inyota byo gukiranuka, kuko abameze batyo ari bo bazahazwa. Bana natwe, ubane nawe ugiye kuvuga aya magambo, reka Mwami no guturiza imbere yawe, nkomeze ndebere mu byanditswe byawe by'ushima biri byo nshyikiriza ubwoko bwawe, hanyuma n'ubwoko bwawe Mwami uburinde uko bwumva. Nimba harimo utarakwizera, reka Mwami n'ubushima igihe cye kibe cya none. Ubutumwa bwiza amaze igihe kirekire yumva ko ari ubupfu, uyu munsi bimuhindukira imbaraga y'Imana imuhesha kwizera. Mu izina rya Yesu nizeye, amen. Ndabasuhuje. Akenshi amateraniro ya nyuma ya saa sita nabitekerejeho, nibuka ko ntajya nkunda kwivuga kugira ngo mantekereza ko abashyitsi bataha mu materaniro ya kabiri, ariko birashoboka yuko hagati aha ngaha muri twebwe hari abashyitsi bakomeje kubana natwe, cyangwa akaba ari n'undi mushya waje utaje mu gitondo. Nimba hari ndamwakiriye, ariko amazina yanjye ni Gatera Tisien, nanjye nkaba ndi umwe mu bagize itorero rya CRBC. Hejuru y'uko ndi umunyetorero, ni uko nakijijwe urubanza rw'ibyaha, ndetse nkizwe n'imbaraga mbi z'icyaha. Ubu njye mureba aha nkaba ndiho mbizi nashidikanya mu mutima wanjye ko mfitanye amahoro n'Imana bishingiye ku cyo Kristo yakoze. So uwo ni wo mwirinduro wanjye. Uyu munsi reka tumbure Bibiliya zacu, tugiye kuba dusoma mu butumwa bwiza nk'uko bwanditswe na Matayo. Tutaba dusoma mu gice cya gatanu, umurongo wa gatandatu niho turaza kuba turi kwigaho. Ubutumwa bwiza nk'uko bwanditswe na Matayo, igice cya gatanu, umurongo wa gatandatu, ariko ntangira ndasoma mpereye ku murongo wa mbere ngeze ku murongo wa cumi na kabiri. Dusome.
murongo wa mbere Matayo igice cya gatanu abonye abantu benshi azamuka umusozi maze kwicara abigishwa be baramwegera aterura amagambo ati hahirwa abakene mu mitima yabo kuko ubwami bwo mu ijuru ari ubwabo hahirwa abashavura kuko aribo bazahozwa hahirwa abagwaneza kuko aribo bazahabwa isi hahirwa abafite inzara n'inyota byo gukiranuka kuko aribo bazahazwa hahirwa abanyambabazi kuko aribo bazazigirirwa hahirwa ab'imitima iboneye kuko aribo bazabona Imana hahirwa abikiranura kuko aribo bazitwa abana b'Imana hahirwa abarenganyirijwe gukiranuka kuko ubwami bwo mu ijuru ari ubwabo namwe muzahirwa ubwo bazabatuka bakabarenganya bakababeshyera ibibi byinshi babampora muzanezerwe muzishime cyane kuko ingororano zanyu ari nyinshi mu ijuru kuko ariko barenganyije abahanuzi ba mbere rero uyu munsi turaza ko turimo kwiga uyu murongo wa gatandatu uvuga ngo hahirwa abafite inzara n'inyota yo gukiranuka kuko aribo bazahozwa Blessed cyangwa happy are those who hunger and thirst for righteousness, for they shall be satisfied. Uyu murongo no turaza ko turimo kwigaho mu gihe gito mfite ndabizi ko nyuma ya saa sita bitewe n'uko abantu baba bariye ndetse hari n'ubushyuhe bwinshi bagira ikibazo cyo gusinzira ariko buriya nujya n'ikibazo cyo gusinzira ntumve bisanzwe byaba byiza ujye ukanywa amazi cyangwa ugahagarara aho kugira ngo ucikanwe aya magambo so ndatangira mvuga yuko hari ukuntu iyo urebye nyine buri munsi uko bwije n'uko bukeye irimo kuganira n'abantu ubona basa nk'aho barimo bagaragaza uburyo isi tugezemo ari isi itari nziza iyo uganira n'umuntu wese wese isi turimo uri kuyibona bamwe bakabigira indahiro bakavuga ngo mbega isi ariko uko ni kukuki niba ujya wibaza cyane ku byerekeye igihe isi irimo ndetse n'intambara iyo si ihoramo z'urudasiba z'urudaca biragoye ko bene no muri East Africa si ukuvuga ngo va muri East Africa ko hamara ukwezi cyangwa amezi abiri cyangwa atatu utarumva yuko ngo igihugu runaka n'ikindi bifitanye ibibazo ni ibintu bihoraho rero ushobora kwibaza tuti izo ntambara zidashira zihoraho ibyo biterwa n'iki ariko ndaguhamiriza yuko uburyo bumwe bwonyine bwo kwirinda ibyo bibazo isi ihura nabyo harimo intambara harimo inzangano harimo n'ibindi byose igisubizo cy'ibyo bintu tusubona muri uno murongo uvuga ngo hahirwa abafite inzara n'inyota byo gukiranuka kuko aribo bazahazwa nko kuvuga ngo buri muntu wese uri mu isi aramutse azi icyo kugira inzara n'inyota byo gukiranuka ari cyo ntabwo yabaho mu bwoko bwo kuvuga tuti ejo bashobora kuntera ejo bashobora kunkura mu byanjye ejo bashobora gukora ibi n'ibi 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 n'ibindi bibazo byose umuntu akunda kwibaza indi myanzuro yose amanama ajya akunda kuba yose treaties zose ziba signed ibihugu bigahura bigafata ibyemezo hakabaho East African Community ibihugu byo mu gice cy'iburasirazuba byo muri Afurika ngo birahura kugira ngo bizane amahoro bizane ubuhahirane izo nama ntabwo zitaba zizahoraho ariko batinde kuva mu nama batinye gusi basohoke mu gitondo umwe arabashundana n'undi rero indi myanzuro yose umwana w'umuntu yafata atari uyu mwanzuro iyo tubona mu byanditswe uvuga yuko hahiriwe ukiranuka hahiriwe ufite inzara n'inyota byo gukiranuka indi myanzuro yose umwana w'umuntu yafata ntabwo ishoboka rero nubwo ubutumwa bwiza ari ikintu abantu benshi bafata nk'igiciriritse iyo ujya kureba muri leta ibintu iha priority cyangwa ishize imbere ntabwo ari ijambo ry'imana unavuze ikintu cyitwa ubutumwa bwiza ukagisagestinga nk'uburyo ugiye kuba washishikarizamo leta bwo kuzana amahoro no kuzana ubwiyunge mu bantu baguseka ni ikintu mu by'ukuri cyaba kidafite umwanya uhagije
ariko ubutumwa bwiza icyo kintu abantu benshi bafata nk'igiciriritse nibwo buryo bwonyine bwakemura ibibazo byose umwana w'umuntu yigira kandi atekereza. Ushobora kumbaza ati iyo conclusion ikuye hehe? Nasomye mu migani 14:34 aravuga ngo righteousness exalts a nation but sin is a reproach to any people. Mu Kinyarwanda ugukiranuka gushyira ubwoko hejuru ariko ibyaha bikoze isoni amoko yose. Nko kuvuga ngo ikintu cyonyine kibasha ku exalting igihugu ngo nta kindi uretse gukiranuka uretse righteousness. Niyo mpamvu nawe mbabwiye nti uriya murongo turimo kubona muri Matayo igice cya 5:6 ngo uwahirwa ufite inzara n'inyota byo gukiranuka. Uriya murongo abantu bose bari ku isi bawumvishije uretse kumva bikabagirirwaho ibibazo byinshi ab'isi bahura nabyo byagabanuka nubwo bitazava ntabwo Imana ibidusezeranye. Rero mu mirongo ibanza tubona ibyanditswe biduhamagarira kuba abakene, bikaduhamagarira ko dukwiriye gushavura beatitude ya kabiri. Ubushize ubwo duheruka kwiga twabonye yuko nanone Imana iduhamagarira kuba aboroheje mu mutima. Gusa uyu murongo wa 6 uza ari igisubizo cy'ibyo bintu, uzana igisubizo kuri byo byose none n'ibindi byose biganisha. Kuko nyuma y'uko umuntu amaze kubona yuko icya mbere ari umukene, ubukene twabonye ahanaga ari ubukene bw'amafaranga, havugwamo ngo ubukene bwo mu mwuka. Ubukene bwo mu mwuka nta kindi ni uko umuntu yibona yuko ari helpless imbere y'amaso y'Imana. Umuntu yibona nk'indirimbo ya 91 zo gushimisha ngo simfite icyo nakora, simfite icyo naguha, ntacyo nzanye mu ntoki kibasha kungiza. Umuntu umaze kumira atyo, umuntu umaze kugera kuri ya beatitude ya kabiri ngo ahirwe abashavura, noneho uretse kumenya yuko ari umunyantege nke ari poor in the spirit, agasigara noneho afite n'iryo shavu n'ako gahinda kadatuza ko mu mutima wiwe. Umuntu ikintu cyonyine aba akeneye nta kindi ni ugukiranuka, kuko niyo solution, niyo ishyira end kuri poverty. Kuko ubukene bwe twabonye ko butabarirwa mu bifatika, ahubwo bubarirwa ku buryo ahagaze imbere y'amaso y'Imana. Ikindi cya kabiri twabonye ko ugushavura mbere ntambere ntibushingiye kuba atariye, kuba atanyoye, kuba ataryamye, ahubwo bushingiye ku kuba atarimo kubera nk'Imana uko bikwiriye. Rero niyo mpamvu uri kuvuga yuko uyu murongo wa 6 uza ari solution. Kuko no uza uvuga cya kintu wa muntu lacking, uvuga yuko no hahiriwe umuntu ufite inzara n'inyota byo gukiranuka, kuko uwo nguwo ari uzahazwa. Rero biraza kudusaba kureba aya magambo hamwe twitonze cyane. Uyu murongo uvuga ngo hahirwa ufite inzara n'inyota byo gukiranuka kuko azahazwa. Ariko mbere y'uko nkomeza, hari ikintu cya mbere nkwiriye kuvuga. Kuko umva uyu murongo utanyuvuga ngo blessed, ariko iri jambo rikoreshwa nanone rishatse kuvuga happy are those, nkuvuga ngo abantu banezerewe ubundi mu isi, abantu bishimye n'abameze batya. Ni abantu bafite inzara n'inyota byo gukiranuka. Rero kuba abantu bashaka umunezero barawushaka, buri muntu wese uri mu isi, abantu bose bari mu isi bashaka umunezero. Iyi niyo motive iri inyuma y'ibintu byose abantu bakora. Ariko igitangaje ni uko abantu bari mu isi barushaho gushaka umunezero n'ibyishimo, niko barushaho kubura. So uramutse usabye ngo happy ukarekera aho ngaho, icyo ngicyo kirumvikana yuko buri muntu wese aba ari interested, buri muntu wese uri mu isi ashaka umunezero, nta muntu ushaka kubabara. Umuntu akora ikintu cyose gishoboka kugira ngo arebe yuko yanezerwa yakishimye. Ariko umuvandimwe Augustine niwe wavuze, aravuga ngo thou madest us for thyself and our heart is restless until it rest in thee. Ukuba mu yandi magambo, nubwo abantu bose bashaka amahoro, bashaka umunezero, bashaka guhazwa, bashaka fulfillment, Augustine we ahumekewemo n'Imana aravuga ngo mwami waratwiremeye kandi imitima yacu nta mahoro ifite kugeza aho iboneye amahoro muri wewe. Rero hari ukwifuza dufite mu mitima yacu, gusa nubwo umuntu agerageza kuguhagisha ibintu bindi bifatika, ugasanga entertainment ntakintu zibereyeho, movie ntacyo zibereyeho, basketball ntakibereyeho, football ntakibereyeho, ibyo byose nta kindi kintu kugira ngo bize bifusinga kino kintu umuntu akeneye cyo kugira ngo abeho yishimye anezerewe. Ibiyobyabwenge
uwaduha ikindi kiyobyabwenge gifite imbaraga kurusha cya kindi, uwo nguwo akumirwa amashyi, kuko bisa nkaho aba agiye gutanga solution ku muntu ufite ibibazo, ahari araza kunezererwa kino kinyobwa nta kimwe. Ariko ikibazo isi ifite ni uko iba irimo gushakira umuti aho utari, urimo gushakira umunezero n'amahoro aho bitari. Niyo mpamvu nta na rimwe mu bisi umuntu azigera yumva afite amahoro koko, afite umunezero. Nimvuga umunezero ntabwo mvuga wa wundi yanyweye inzoga akibagiza ibibazo ugacya mu gitondo yasubiye n'ubundi muri bwa buzima busanzwe. Rero icyo nababwiraga, ibyo byose umwana w'umuntu aba yirukankamo kugira ngo ashake umunezero bihinduka nk'ivu mu biganza byiwe bigashira. Kandi uko arushaho kubishaka no kubipasiwinga, niko arushaho kumuzanira urubanza mu mutima wiwe ndetse bikamuzanira n'ubwiyunge. Bavandimwe, uzarebe umuntu wese wabaye addicted n'ikintu icyo ari cyo cyose kugira ngo kimuzanire amahoro, uwo muntu ni wa muntu ubaho ubuzima bwo kubura amahoro, ni wa muntu ubaho ubuzima bw'umutima uhora umucira urubanza, ni wa muntu ubaho ubuzima bw'ubwigunge. Ibyo wabirebera ku bantu bagiye bashakira amahoro mu biyobyabwenge, akibwira yuko nanywa inzoga, nanywa itabi, nanywa ikintu runaka kibuze kumuzanira amahoro, umuntu uzahura nawe mu gihe kitarenze imyaka itatu, umuntu yakubwiye ati cyakambere cyiza nuko ntakabaye nanywa izo nzoga cyangwa runo tabi. Umunezero yabonye ku munsi wa mbere uramushuka, ahubwo birangira ibyo byose bibaye nk'ivu riri mu biganza byiwe, bimusigira agahinda kenshi ndetse n'ubwiyunge, n'amahoro yari afite makenya nayo arashira. Niko ibyanditswe bivuga muri Yesaya 55 umurongo wa mbere, aravuga ngo yemwe abafite inyota nimuze ku mazi, kandi n'udafite ifeza nawe naze, nimuze mugure murye, nimuze mugure vino n'amata mudatanze ifeza cyangwa ibindi biguzi. Umurongo wa kabiri uri no kubaza hano ikibazo ndimo kuvugaho ngo ni iki gituma mutanga ifeza mukagura ibitari byo kurya by'ukuri, nicyo gituma mukorera ibidahaza. Nko kuvuga ngo Imana irabizi yuko abantu bose hafi ya bose bari mu isi bariho ubuzima bwabo batanga ifeza, batanga izahabu kugira ngo bagure ibyo kurya bitari by'ukuri. Abantu bariho bakora ibishoboka byose, ariko mu by'ukuri barimo gukorera ibidahaza. Nicyo nababwiraga, si ko umuntu adashaka amahoro. Uramuvuga ngo happy, tukerekeye aho ngaho, umuntu wese arashaka kuba happy, arashaka kunezerwa. Ariko umuntu ifeza ze n'izahabu ziwe arimo kubitanga kudabasha kumuzanira amahoro by'ukuri. Ariko ibyanditswe bikavuga ngo mugire umwete wo kunyumvira, ubone kurya ibyiza, ubugingo bwanyu bukishimira umubyibuho. Ndetse no muri Yeremiya igice cya kabiri umurongo wa 12 aravuga ngo wumirwe kubw'ibyo wajuruye, ufatwe n'ubwoba bukabije, wihebe cyane. Niko Uwiteka avuga, mwumve ukuntu abantu babaye ngo kuko abantu banjye bakoze ibyaha bibiri. Ikintu cya mbere bakoze ngo baranyimuye kandi ari njye soko y'amazi y'ubugingo, kandi bikorogoshera ibitega mu rutare ndetse n'ibitega bitobotse bitabasha gukomeza amazi. Wajuruhe ngo wumirwe, ngo ufatwe n'ubwoba, wihebe cyane. Impamvu ni iyi ngo ni uko abantu bakoze ibyaha bibiri bikomeye. Icya mbere bakoze baragiye ngo bimura Imana, kandi Imana ari soko y'ubugingo. Ni ukuvuga nti umuntu we arimo gushaka icyitwa umunezero, arimo gushaka kuba blessed, arashaka kuba happy, ariko apart from God afata icyakamuzaniye ibyo ngibyo, abonga iyo soko y'amazi y'ubugingo arayimura. Ariko tutarajyana kure cyane, ngiye muri analysis y'uriya murongo wa 6 igice cya 5, nuko bari abantu bakora ikinyuranyo cy'uyu murongo. Ni kuvuga abari mu isi bose batarizera, rimwe na rimwe n'abizera bakagwa muri uwo mutego. Bari abantu bakora ikinyuranyo cy'uwo murongo kuko aho kugira ngo bagire inzara n'inyota byo gukiranuka ari byo bizana umunezero, ahubwo bashaka umunezero batitaye ku byerekeye gukiranuka, birengagije ko umunezero ni by product, ni ingaruka yo gukiranuka. Ni make ntabwo ibyanditswe bivuga ngo hahiriwe abashaka umunezero. Oya,
byanditse bivuga ngo hahiriwe abafite inzara n'inyota byo gukiranuka. Abo nibo bahiriwe, abo nibo banezerewe. Ariko abapagani bo basindura deski. Aho kugira ngo bibe gushyirwa ku ijoro no ku muntu ushaka gukiranuka n'ibiki byose bikazabona wahiriwe umuntu urimo gushaka umunezero. Ni ukuvuga ngo nta na hamwe tubona mu byanditswe Imana ihamagarira umukristo gushaka umunezero. Nta na hamwe. Ahubwo ibyanditswe bikomeza bigaragaza ko umunezero uhora ari ingaruka y'ibindi bintu ibyanditswe biduhamagarira. Ni ukuvuga ngo umunezero iteka ryose ntabwo ari ikintu umuntu akwiriye gupasinga, akwiriye gushaka. Ahubwo umunezero iteka ryose uza nka by product cyangwa uza nk'ingaruka y'ikintu n'ubundi Imana yahamagaye uwitwa uwizera wese. Ni ukuvuga ngo umunezero ku mukristo ni uko abaho afite inzara ndetse n'inyota byo gukiranuka. Ntabwo ari ibintu biri vaga, ari ibintu biri aho ngaho kugira ngo ushake umunezero. Umunezero ufite object. Object y'uwo munezero ni ugukiranuka, ukugira inzara n'inyota byo gukiranuka. Rero bavandimwe, ab'isi ikintu baba bakora ntaho bitandukaniye n'umurwayi waba ufite uburwayi bukomeye cyane, arembye, afite uburibwe bwinshi cyane. Umurwayi umeze atyo, ikintu cyose gishoboka yagikora kugira ngo akire uburibwe. Ariko biba akarusho kandi bikaba bikurushaho igihe ugiye kumuvura witwa umuganga nawe abaye misled na desire cyangwa n'inyota yo gushaka gukira uburibwe by'umurwayi. Kuko abigenje gutyo ntabwo yavura indwara, ntabwo yavura the cause, ntabwo yavura ikiri gutera ubwo buribwe, ahubwo yamuha amapenkillers umuntu indwara ikamumonga ndetse ikarushaho kumutera uburibwe bwinshi cyane. Iyo niyo mpamvu ntabwo ibyanditswe birajwe ishinga n'uko ubona amahoro, ntabwo birajwe ishinga n'uko ubona umunezero wishima cyane, ahubwo birajwe ishinga no kubona ubaho ufite inzara, ufite n'inyota byo gukiranuka, kuko ibyo nubigira ibindi byose Imana isezeranya abayo bibageraho. Iyi ari introduction. Ndashaka ko nuko dutangira twibaza ese uku gukiranuka kuvugamo uno murongo ni ukuhe. Turimo kubona ibyanditswe bivuga ngo hahirwa ufite inzara n'inyota byo gukiranuka. Uku gukiranuka kurimo kuvugwa ni ukuhe? Ese bivuze iki kugira inyota ndetse n'inzara byo gukiranuka? Ikintu cya mbere navuga ni uko ibi ntabwo bivuze ko umuntu akwiriye gushaka ukwera no gutungana mu ngeso ze, kuko ariko benshi babigenza kugira ngo ahari ibyo ngibyo bitume bemerwa imbere y'amaso y'Imana. Hari ukuntu ashobora kuba misled, yasoma uyu murongo wa gatandatu akavuga ati hahiriwe ufite inzara n'inyota byo gukiranuka, ubwo akumva bimuhaye garanti yo kugenda gushaka gukiranuka no kwera binyuze mu mbaraga ze no mu mirimo yiwe imbere y'amaso y'Imana. Ariko icyo kintu ibyo ntabwo ari cyo uno murongo urimo gusobanura. Impamvu atari cyo uno murongo urimo gusobanura ni uko Kristo yatangiye uyu murongo iki cya gatanu cyangwa zino beatitudes avuga yuko hahiriwe umukene mu mwuka. Ni ukuvuga ngo ibyanditswe byatangiye bivuga yuko umuntu uhiriwe mu maso y'Imana ni umuntu udafite ikintu yakora kugira ngo yemerwe imbere y'amaso y'Imana. Nonese gute Kristo bitarenze imirongo ibiri atavuga yuko noho ahiriwe umuntu ushaka gukiranuka mu ngeso ze? Bigiye kuba contradictory, bigiye kwivuguruza. Niyo mpamvu ikintu cya mbere dukwiriye kubona muri uno murongo wa gatandatu ni uko aha ngaha ntabwo urimo kuvugwa gukiranuka umwana w'umuntu ashaka mu mirimo yiwe kugira ngo ahari bimuheshe kwemerwa imbere y'amaso y'Imana. Kuko uko gushavura turimo kubona nako uko ubwo bukene bwo mu mutima tubona, twatangiye tuvuga kuri beatitude ya mbere, twabonye yuko ari ukwemera ko muri twebwe turi abanyantege nke, tukemera yuko ari nta na kimwe twakishoboza, tukemera ko muri twebwe ari nta cyiza na kimwe kirimo. Tukavuga nka Pawulo tuti nzi yuko muri njye, ibyo ni ukuvuga muri kamere yanjye, nta cyiza kimbamo kandi kugikora ntacyo. Ukamenya ko nta cyiza na kimwe ukuri imbere y'amaso y'Imana, ukamenya ko icyitwa icyiza cyose nk'uko umwanditsi wa Yakobo bivuga, icyiza impano nziza yose ni impanuka ivuye kuri w'imico. Nani magambo ko kuba umukene mu mutima ni ukureka kwishingikiriza kuri weho, ukamenya rwose ko ntacyo wakora ndetse ko nta n'ikintu ushoboye imbere y'amaso y'Imana. Rero nk'uko twatangiye tubisoma, ibyo ngibyo ntabwo byari bije kuvuguruzwa n'umurongo wa gatandatu. Noneho utangiye kwibwira yuko ukugira inzara n'inyota byo gukiranuka birimo kuvuga yuko noneho uhereye umunsi abantu batangire bashake gukiranuka mu mirimo yabo.
rero turubuze kwifashisha flow y'izi beatitudes, turaza kwifashisha ukuntu zina beatitudes cyangwa uku guhirwa kwanditswe kugira ngo dusobanukirwe neza icyo uku gucyanuka kuvuze. Observation ya mbere nshaka ko turebamo ni ingiyi. Beatitudes za mbere eshatu cyangwa uguhirwa kwa mbere gutatu, kwa mbere kubanza, zigaragaza uburyo umuntu ari empty, zigaragaza uburyo dukennye cyane kandi ko tudashoboye. Nkuko namaze kubibabwira, iya mbere iri ku murongo wa gatatu itwereka uburyo turi abakene cyane mu mutima. Ahandi tubona uburyo dushabura tukagira agahinda kenshi cyane gatewe n'ibyaha ndetse n'intege nke zacu. Ahandi tukabona uburyo dukwiriye kuba aboroheje mu mutima. Rero ibi byose byo bituganisha ku murongo wa gatandatu, aho uyu muntu agira inzara n'inyota byinshi byo gukiranuka. Nko kuvuga ngo uyu muntu atangira kulonginga, atangira kwifuza cya kintu wadakoze iki atifitemo. Nabona yuko application y'ibingiyi, uku gukiranuka kwa mbere gushobora kuba gusobanuye ugukiranuka guturuka ku Mana. Ugukiranuka umuntu aherega ubuntu gusa atabigizemo uruhare, kuko muri we aba yabanje kwibona ko ari umutindi cyane n'umukene kandi adafite icyo yakwishoboza imbere y'amaso y'Imana. Bavandimwe, nyuma y'uko uyu muntu ari desperate, nyuma y'uko uyu muntu amaze kwibona yuko ari umutindi, asigara avuga nk'uwa muririmbyi indirimbo ya 91 ngo nta wundi niringiye uretse umusaraba. Umusaraba Kristo yapfuriyeho niwe gusa nkoze ikintu we niringiye. Rero first application ni uko uyu muntu umaze kugira ubuntu bwo kubona ubukene bwo mu mutima afite, akagira agahinda n'ishavu, uyu muntu yumurehereza guhanga amaso kuri Kristo, kubera ngo Kristo akora iki? Amwambika ubutungane bwiwe. Uyu muntu yifuza gukizwa, yifuza rwose kuhagirwa ndetse no gutunganywa n'amaraso ya Yesu, akifuza kubabarirwa ibyaha bye bivuye gusa mu biganza by'Imana. Niyo mpamvu Kristo avuga ngo, niyo mpamvu Kristo atavuga ngo hahirwa abafite gukiranuka, ahubwo aravuga ngo hahirwa ufite inzara n'inyota byo gukiranuka. Ntabwo ari umuntu upozesinze gukiranuka ku giti cyiwe. Yaramuka avuze ngo hahirwa ufite gukiranuka, aho ngaho abayuda bari kwita bishima bakanezerera kuvuga ati umuntu uko bimeze kose ari kuvuga twebwe, twebwe arimo gusobanura. Ariko mbere na mbere agaragaza yuko uvugwa aha ngaha ari umuntu udafite ikintu na kimwe yakwishoza imbere y'amaso y'Imana, ndetse n'iyi longing nuko kwifuza ubukiranutse mbere na mbere utavuye muri we bwovuye ku Mana. Ariko ntabwo bigarukira aho ngaho, kuko iyo tumaze gusoma umurongo wa gatandatu indi mirongo iri imbere nibwo tuzagenda tuyisoma, tubona ibindi bintu. Tubona yuko uyu muntu aba afite inzara n'inyota, uyu muntu ufite inzara n'inyota byo gukiranuka, noneho utangira kwifuza kuba umunyembabazi, kuba afite umutima uboneye, kuba ari umuntu wikiranura a peacemaker, kuba ikindi ari umuntu wemera kurenganyirizwa gukiranuka. Aha ngaha turi kubona noneho ubuzima bushya bwo kwezwa no gutunganira Imana, ari sanctification. Uyu muntu atangira kubaho yifuza kurushaho kugenda asa na Kristo. Rero bavandimwe, nyuma y'uko uyu muntu afite iyo longing, afite uko kwifuza ko kwambika ubutungane bwa Kristo butavuye muri we, nyuma noneho yo guhabwa ubutungane buvuye ku Mana, niko n'umutima we utangira kulonginga gusa na Kristo, kugenda amera nka Kristo. Uko yadusomye muri Matayo igice cya 5 umurongo wa 20 igice n'1, haratubwira ngo kandi ndababwira yuko gukiranuka kwanyu nikutaruta uko abanditsi n'uko abafarisayo, mutazinjira mu bwami bwo mu ijuru. So nko kuvuga ngo regardless noneho iyi position of sanctification wamaze kuyihabwa, atangira no kwifuza ubutungane burenze bw'abanditsi ndetse n'abafarisayo. Guhera ku murongo wa 21 kugeza ku murongo wa 42, Kristo nibwo aba arimo gutandukanya noneho ubutungane burenze bw'abafarisayo ni ubuhe, bumeze buti? Umurongo wa 21 kugeza ku murongo wa 26 haravuga ngo hakwereka uburyo noneho tudakwiriye kwirinda icyaha cyo kwica gusa, ahubwo dukwiriye kugira akarusho cyane karenga kwicisha umuntu tumutemye icyuma cyangwa tumurashe, ahubwo tukifuza yuko tudakwiriye kumurakarira habe na gatonya.
umurongo wa 27 kugeza ku 30 tubone ko tudakwiriye gusambana gusa, ahubwo dukwiriye kurenga icyo ngicyo, ko tudakwiriye kureba umugore w'abandi ngo tumwifuze. Kuva ku murongo wa 31 kugeza ku 32 tukabona yuko Imana ituduhamagarira gukora divorce. Ni ukuvuga ngo nk'uko umuntu ashobora gushaka amategeko ya Mose agakuramo conclusion yuko azakora divorce cyangwa azasenda umugore wiwe, abona ko icyo ngicyo atari cyo Imana yitendinze mbere na mbere mu mugabo irema ndetse n'umugore, ko irema umugabo yamuremye kugira ngo asige se na nyina ajye kubana n'umugore we akaramata. Bavandimwe, ni ikintu gikomeye gutyo. Ntabwo ibyanditswe byivuguruzanya. Imana irema umugabo yaramuremye muri mission yamushyizeho nuko agomba kugenda agaholdinga fast mufashe Imana imuhaye, ntabwo ari iminsi ibiri, ntabwo ari iminsi itatu ngo akabana nawe ngo akaramata. Rero Kristo arimo gucarenginga imyumvire y'abo bantu b'icyo gihe, ababwira yuko n'abasenda abagore babo ntabwo ari cyo Imana yabyemeye, ahubwo kubw'ubunyabyaha bwabo n'ubuyo bwabo. Kuva ku murongo wa 33 kugeza ku 37 byanditse bakomeza kutwereka n'ibyo ngibyo abantu benshi bakunda kwita ibyoroheje ari byo gukora indahiro. Bavandimwe, ndahamya yuko nashidikanya ko hano twese umuntu ukora indahiro akaza kwibuka ko yakoze icyaha akajya kwihana imbere y'amaso y'Imana ni mbarwa. Umuntu wese akora indahiro yumva yuko ntacyo bitwaye, ariko ibyanditswe bitubwira yuko tudakwiriye gukora indahiro. Ntabwo ari ugukomera ku ndahiro wiyemeje gusa, hoya, ahubwo ntabwo ukwiriye gukora indahiro ijambo ryawe ribe yego cyangwa hoya yawe ibe hoya. Ikindi, kuva ku 38 kugeza ku 42 ibyanditswe gukomeza bitwereka ko tudakwiriye kwihorera. 39 haravuga ngo ariko njyeho ndababwira kutabuza umuntu mubi kubagirira nabi, uwukubise urushyi mu musaya w'iburyo umuhindure n'ibumoso. Umuntu nashaka kukuburanya ngo agutware ikanzu yawe umuhe n'umwitero. Ugutegetse kujyana nawe mu gikingi kimwe umujyane no mu cya kabiri. Bavandimwe, dore bikomeye bityo, ngo ndababwira ngo mwe kubuza umuntu kubagirira nabi, umuntu nagukubita urushyi umusaya w'iburyo umuhindure n'ibumoso. Umuntu nashaka kukuburanya ngo agutware ikanzu yawe umuhe n'umwitero. Umuntu nakujyana ngo nagutere ngo umujyane mu gikingi kimwe ntuzamuhakanire. Hanyuma akarangiriza ku 48 kuva kuri 43 kugeza kuri 48 havuga uburyo tudakwiriye gukunda bagenzi bacu gusa, ahubwo dukwiriye gukunda n'abanzi bacu tugasabira abanzi bacu umugisha. Rero bavandimwe, uyu muntu turimo kubona mu Baroma muri Matayo 5:5-6 ufite iyo nzara ndetse n'inyota byo gukiranuka, ni umuntu urenga kuri righteousness iri imputed kuri we, kuko iyo ngiyo uwizeye wese arayihabwa kandi akiherwa ubuntu. Uwo ni umuntu utangira kubaho asa n'Imana, ni umuntu utangira kubaho ugukiranuka kwe kudafite aho guhura n'uko abafarisayo. Umuntu noneho utangira kubona icyaha nk'uko Imana ikibona. Umuntu utabona icyaha cyo gusambana nko gufata umugore akamusambanya, ahubwo ubona icyaha yuko n'igihe atangiye gutekereza umugore w'abandi akamwifuza abakoze icyaha. Umuntu ubona ko kwica atari ibyo cyaha gusa, ahubwo no kurakarira mwene so uwamaze kumwica. Umuntu ubona yuko kujya agatsiko k'abantu bamwe akunda abandi akabanga ari ibintu byoroheje, ahubwo akabona ko ari icyaha kimwe imbere y'amaso y'Imana. Akabona yuko akwiriye gukunda abantu bose, agakunda abanzi biwe, uretse no kubakunda gusa akabasabira umugisha. Akaba atari umuntu uzakora ibyo undi yamukoreye. Byanditswe tuvuga iyo bivuga Christ, ikintu cya mbere bimuvuga biravuga ngo ntabwo yatwituye ubuhwanye no gukiranirwa kwacu. Byanditswe bikavuga biti ntimubuze umuntu ubagirira nabi kubagirira nabi, nababwira yuko niba nabakubita urushyi umuhundi musaya. Rero uyu muntu turimo kubona mu Baroma 5:5-6 ni umuntu utangira kugira iyo longing, utangira kugira uko kwifuza, utangira kubona icyaha nk'uko Imana ikibona, agatangira kubaho yifuza ubutungane burenze ubwo abafarisayo bari bafite. Hari amagambo Kristo avuga mu 7:22 muri Matayo, arimo kuvuga ngo benshi bazambaza kuri uwo munsi bati, mwami mwami, ntitwahanuraga mu izina ryawe, ntitwirukanaga abademoni mu izina ryawe, ntitwakoraga ibitangaza byinshi mu izina ryawe,
nibwo azaberura ati sinigeze kubamenya, nimwumve imbere mwa nkozi z'ibi bimwe. Abo bantu bari abanyedini, abantu barasengaga, abo ni abantu twavuga yuko bari batunganye bafite ukwera. Abo ni abantu bajyaga mu nsengero bagakora imirimo y'idini, ni abantu bahanuraga, ni abantu birukanaga abademoni, ni abantu bakoraga ibitangaza byinshi. Ariko aba bantu ni ahantu tubona yuko bafite inzara n'inyota byo gukiranuka. Kuko n'Imana yibabwira abantu umugeni mwa nkozi z'ibi bimwe, nta nzara n'inyota yaba afite. Kuko ngo birashoboka ko umuntu yaba mu rusengero akaba mu idini ariko adafite inzara n'inyota byo gukiranuka, akaba afite eforomu, akaba afite ishusho yo gukiranuka, ariko mu bigaragara uyu muntu nta gukiranuka namba afite umutima wiwe. Akaba ari umuntu wambara neza ibintu birebire, akaba ari umuntu uvuga woroheje, akaba ari umuntu ukora ibi n'ibi, akaba ari umuntu mu maso y'abanyedini babona yuko ari umuntu uri spiritual, wa muntu uhanura, wa muntu ukora ibitangaza, wa muntu uvuga mu ndimi. Ariko umuntu adafite icyo tubona mu murongo wa gatanu, ariko kugira inzara ndetse n'inyota byo gukiranuka, ahubwo umuntu w'Imana by'ukuri avuga nk'uko Dawidi yavuze muri Zaburi ya 63 murongo wa kabiri, akavuga ati Mana, Mana ni wowe Mana yanjye, ndazinduka kugushaka, umutima wanjye ukugirira inyota, umubiri wanjye ugukumbura mu gihugu cyumye. Ni ukuvuga ngo uwakijwe n'Imana koko agira iyi nyota, agira iyi nzara idatuza, ahora yifuza kurushaho gusa na Kristo. Uyu ni umuntu tubona muri Zaburi ya 42 murongo wa kabiri, aravuga ngo nk'uko imparakazi yahagizwe no kwifuza imigezi, niko umutima wanjye wahagizwa no kwifuza Imana. Umutima wanjye ugirira Imana inyota, ngo Imana ihoraho, ngo nzaza ryari ngo ngaragare mu maso y'Imana. Nk'uko imparakazi ngo yahagizwe no gushaka amazi afutse. Nagiye numva inkuru zigiye zitandukanye, numva uburyo imparakazi rimwe na rimwe ziba nko mu butayu, zigeraho zikanyoterwa, zikagira inyota nyinshi cyane, ngo zihora zirukanka ku buryo ngira ngo niyo wayitera icumu ushobora kuba yakihanganira iyo pain, ariko kugeza igihe iboneye amazi, wenda yamara kuyanywa ikabona gushira ubwenge kugira ikaba yanapfa. Nta kintu cyayihagarika, nta kintu cyayikumira kugeza igihe iboneye akagezi k'amazi. Rero nk'uko iyo mparakazi imeze, ngo niko umeze atya turimo kubona muri Mateyo 5:5 ameze, ngo nawe ngo umutima we wahagizwa. Bavandimwe, umutima uri kwahagira ntabwo ari umutima uri at peace, ntabwo ari umutima utuje. Umutima we uhora wahagira. Ibyanditswe none birimo kuvuga uwo muntu, bavuga ngo ni umuntu ufite inzara n'inyota. Bavandimwe, have you ever starved? Wari wigeze ugira inzara? Inzara ni kuvuga kwa kundi wumva mu nzira nta kintu kirimo. Ya nzara imwe utabonye icyo kurya cyangwa icyo kunywa, nta kindi kintu wakora. Wamwenya numva yuko ngo niyo bagize inzara ngo bagire isereri, bakaba bakikubita hasi cyangwa ntibagire ikindi kintu bakora. Iyi niyo disposition y'umutima w'umuntu urimo gushaka gukiranuka kw'Imana. Ntabwo ari ibintu byoroheje, ntabwo ari ibintu biri optional. Nk'uko ufite inzara bitari optional kurya cyangwa kutarya. Umuntu ufite inzara ni umuntu ufite inyota. Umutima we utuza ari ukabona icyarya cyangwa icyanywa. Uko bikomeye najyaga numva mu mateka mu minsi yashize, mu gihe hari Jenoside, abantu bagiraga inyota, abantu bakajya mu bishanga, abantu bakarwanya amazi yo mu bishanga, abantu bakarwanya amazi yaguye y'imvura yikenetseho umuferege runaka, abantu bakayarwanira, abantu barimo kurwanya ibiruho, amazi mabi, bakajya bayirungurisha udusengero bambaye cyangwa imipira kugira ngo banywe. Aho ntubonera umuntu kuko ufite inzara, ufite n'inyota. Rero iyi ni disposition y'umutima uyu muntu turimo kubona muri Mateyo 5:5. Ntabwo ari umuntu ushaka gukiranuka, ahubwo ni umuntu ufite inzara, ufite n'inyota byo gukiranuka. Arabibona biko natabibona aramera nka Paul akavuga ngo niki cyangiza uyu mubiri utera urupfu. Icyakamaro cyiza ni uko yapfa. Ushobora kubaho ibingibi batarimo kubibona. Hanyuma reka turebere hamwe dusoza isezerano rihabwa abantu bameze batyo. Abantu bafite uku gukiranuka nako bafite uku kwifuza, bafite inzara n'inyota byo gukiranuka, ntabwo Imana ibareka. Ariko ibyanditswe bibaha isezerano ry'uko abameze batyo bazahazwa.
they will be satisfied. Byanditswe bihamye. Byanditswe ravuga ngo umuntu wese uza hondi Imana nibyivugira muri John chapter 6 verse 36 Yohana 6:36. Havuga ngo ariko nababwiye yuko mwambonye nyamara ntimwizera. Uwo data yampaye wese aza hondi kandi uza hondi sinza mwirukana hata. Umuntu wese uza kuri Christ uza ku Mana nta Imana ngo yamwirukana hata. No muri Matayo 11:28 haravuga ngo mwese abarushye n'abaremerewe nimuze muntange ndabaruhura. Nemere kuba abagaragu banje munyigireho kuko ndi umugwaneza kanoreje mu mutima. Namwe muzabona uruhukiro mu mitima yanyu. Wowe urushye uremerewe. Uremerejwe n'ibyaha byawe. Uremerejwe nuko utibonaho ukugutungana kw'Imana. Ngo ngwino nimutsange ndakuruhura. Muri Zaburi 107:9 haravuga ngo ucyongeza bango he satisfies the longing soul and fills the hungry soul with goodness. Ukuko yahagije ngo umutima wifuza n'umutima ushonje ngo yahujuje ibyiza. Iyi ni Imana yo kubyivugira. No muri Yohana 4:13 iri Kristo arimo kubwira umusamarakazi. Ngo Yesu aramusubiza ati umuntu wese unywa aya mazi yavugaga amazi uriya musamarakazi yaje kuvoma. Umuntu wese unywa aya mazi azongera kugira inyota ariko unywa amazi nzamuha ntazagira inyota rwose iteka ryose ahubwo amazi nzamuha azamuhindukiramo isoko y'amazi adudubiza kugeza mu bugingo buhoraho wo kuvuga ngo wowe ufite inyota no gukiranuka wowe ufite inyota n'inzara anga hari isoko idakama kandi iri open ku muntu koko utayivugisha akarwa ahubwo ufite your longing ufite kwifuza uko umeze nk'iyo marakazi agahora yahagizwe mu mutima we no kubaho gutyo. Yohana 6:35 havuga ngo Yesu arababwira ati ndi mutima w'ubugingo uza aho ndi wese ntazasonza na hato n'unyizera ntabwo azagira inyota na hato. Iyo byanditswe icyo mbisomeye nta kindi ni ugushaka kubereka yuko abameze batyo abafite inzara n'inyota kuko Imana itanga isezerano ryayo yuko Imana ikora iki izabahaza. Imana irabahaza rero uku guhazwa mbere na mbere nkubona mu buryo bwa mbere bwo gutsindishirizwa gutsindishirizwa na Kristo. Umuntu wese umaze kwibona w'unyabyaha bwiwe akibona yuko nta kintu we afite yaha Imana akibona ko we nta kintu yakora Imana iba yiteguye kumutsindishiriza ndetse ikamuha ubutungane bwiwe. Imana iba yiteguye kumukuriraho urubanza rw'ibyaha akababarirwa rwose imbere y'Imana agaragarira imbere y'amaso yayo ari uwera ari umuziranenge utagawa. Umuvandimwe Augustus niwe wavuze aravuga ngo the terrors of law, the terrors of law and of God with me can have nothing to do. My Savior's obedience and blood hid all my transgressions from view. Ukuvuga ngo ubwoba bw'amategeko n'Imana ntacyo kinkwaye ubungubu kuko ukumvira kumukiza kwa wanjye n'amaraso yiwe byahishe ibyaha byanjye byose. Ukuvuga ngo mbere na mbere uyu muntu ufite a longing ufite kukwifuza nyuma yo kubona umunyabyaha bwiwe ikintu cya mbere Imana ikuri mu satisfying nuko imuha ubwo butungane adakoreye butavuye mu mirimo yiwe. Ariko si ibyo gusa tunabona yuko umuntu umeze utya wamaze guhabwa ubutungane bw'Imana nakomeje kwereka yuko ataye no kubaho ubuzima bwo kulonginga gusa na Christ bwo gukomeza guhanga amaso yo kubiri hejuru aho Kristo ari. Uyu muntu Imana imusezeranya yuko izakomeza kubana nawe muri uru rugendo. Imana imusezeranya yuko izatura muri we mu ishusho ya Mwuka Wera. Imana igatangira gukora umurimo w'imbaraga muri we. Umurimo wo kureka ibyaha, wo kuzinuka ibyaha. Imana igakorera muri we gukunda ndetse no gukora ibyo ikora ibyo yishimira. Bavandimwe, nubwo uyu muntu aba afite no longing, ntabwo Imana imujya kure. Ntabwo Imana imuhana. Ahubwo uyu muntu koko aba ashobora guhamya adashidikanya ko nubwo inyota itagishira, ntabwo ishobora kuba quenched kugeza igihe umuntu azaba glorified.
ako nibikura ko uyu muntu ukubwira nuko bukeye kuko ufite inzana inyota abo no gukora ku Imana naga Imana iri the powerful naga Imana ari nyanege nye kuri addictions naga Imana ari nyanege nkeya kubyo abantu bite ko ngo byabasabandi ufite ugucyano kabyukuri Imana imusezeranye ko izamusatisfyinga kandi ibyo nahandi hantu bisohorera nuko Imana yonyize mu mwuka wayo wera ikomeza kweza uyu muntu ikamutunganya arumuvandimwe twaganira nkamubwira ni uko numva yuko ufite agahinda k'ibyaha byawe ariko nanone mashaka kushaho kwibutsa abizera ko kuba afite iyo nyota no gukiranuka byo gukiranuka none kureba ku mirimo Imana irimo gukora muri bo kuko ndahamya nashidikanya yuko nandi kuvuga ko kabone nubwo wagira inyota n'inzara byo gucyanuka gute w'Imana by'ukuri Imana ikomeza kumukora mu murimo ibyo nakomeje kubabwira iyo nyota ntago izigera iba kwenshi ntago izigera ishira ariko Imana by'ukuri ashobora kubona observations ashobora kubona ibihamya by'uko Imana ari umurimo wo gukora muri we rero had even paused ukamara kanya gatonya ukareba ubuzima ubayeho ukareba n'ubuzima wabagaho you can really tell yuko God is satisfying you. Imana ni mukuje satisfying ko kwifuza kwawe binyize mu murimo ikomeza ikora kandi izarangiza noneho ubwo izagutunganya rwose. Ariko ikintu cya gatatu ndimo ko nashaka kuvuga nkavuga ngo iri sezerano noneho rizasohora ku mwuzuro. Iri sezerano ryo kono Imana iza satisfying your longing. Your longing ko kwifuza iyo nyota n'inzara byo gukiranuka. Imana hari igihe dusezageje yuko noneho izabisatisfying cyangwa izatunyura ku mwuzuro. Hari umunsi umwe uwo nguwo abari muri Kristo bose bazahagarira imbere y'ubwiza bw'Imana ari nta nenge bafite kuva nimwe ntago ari umugani sinaga ari igihimbano cyanjye uyu munsi uratinda cyangwa ubanguke ariko icyo nzi cyo hari umunsi uzagera ubwo abitwa abana b'Imana bose bazahagarara mu bwiza bw'Imana ari nta nenge nimwe bafite bazahagarara imbere y'amaso y'Imana ari nta mugayo n'umwe bafite nta kizingana kimwe bazaba bafite nta n'umwanyari bazaba bafite icyo gihe bazaba ari blameless bazaba ari spotless bavandimwe majinga ya Imana turebye tubona nk'abakiranutsi uko niko kuri uko n'ibyanditswe bitwita ariko ndahamya yuko Imana iramutse ikuyeho igitwikizo cy'umwana wa Kristo kwese atavuye mu muntu umwe yakomeza agasa nk'ukundi wese asa impamvu ni turi kuri imidirimbo y'ijana na makumyabiri twaririmbye turavuga ngo uwiteka umucamanza iyo ambonyeho amaraso ya Kristo ntago nshira urubanza rubi ahubwo nitukiranutse ukuvuga ngo hari igitwikirizo kiri hagati yacu n'Imana igitwikirizo ngo ni amaraso ya Yesu Imana ngo iturebye igaturebera muri ayo maraso ye ngo nibwo itwikiranutse ariko ndababwiza ukuri yuko hari igihe kizagera ubwo Imana itazabiturebera mo abakiranutsi mu gitwikirizo cy'amaraso ya Kristo gusa ahubwo no mu myitwarire yacu no mu ngeso zacu no mu byo tuvuga no mu byo dutekereza Imana ikabitubona nk'abakiranutsi ijana ku ijana ubu imbere y'amaso y'Imana tuvuga imputed righteousness kuvuga ubutungane twabazweho ariko ntabwo watinyuka kuvuga ubutungane bw'umico yawe byo mu myitwarire ya buri munsi ariko hari igihe cyegereje kizagera ubwo noneho Imana uretse kutubonera mu mwana wayo Kristo no mu ngeso zacu zabitubona kuko ivuye ngo uyu muntu arakiranuka uyu muntu ntacyayi agira byanditswe bavuga ngo n'abamarayika bayo ngo ntibizere babona mu mafuti ariko igihe kizagera abavandimwe ubwo Imana izajya indeba nimbonemo n'ifuti na rimwe Imana imbone nk'utungane mu Filipi igice cya gatatu umurongo wa makumyabiri na rimwe haravuga ngo Imana izahindura uyu mubiri wo gucishwa bugufi kwacu ngo iwushushanye n'umubiri w'ubwiza bwe kuko ngo ifite imbaraga zo kumubashisha kwigandurira byose ngo Imana ngo uyu mubiri wo gucishwa bugufi ngo izawushushanya n'umubiri we w'ubwiza bavandimwe icyo gihe magingo yanga yashobora kuba ngo ufite umwuka muzima wahawe n'Imana ako ndamye yuko mwuka utiye umubiri wanduye ariko icyo gihe ubugingo bwawe uzambika undi mubiri utanduye mu rutereme cyane na kimwe
aha nibwo noneho rino risezerano rizasohorera mu by'ukuri iri sezerano rivuga ngo hahirwa abafite inzara n'inyota byo gukiranuka kuko bazahazwa aha ngaha bavandimwe kuko tuzahazwa by'ukuri longing ke dufite kuko hagira nk'uwahagira nk'imarakazi ntibizabaho ukundi kuko tuba tumaze kwambara indi mibiri idafite icyaha kundi ariko magingo y'Imana ikomeza gusohora isezerano ryayo binyuze mu mwuka wayo wera ukomeza gukorera muri twebwe ukomeza kutwezaho ibyaha n'ibicumuro byacu byose reka ndekere aha nshima Imana waba wagize inyunganizi cyangwa wagize ikibazo arabitanga Mwami Imana ndaturi mu ijuru urera isi yose yuzuye icyubahiro cyawe ijambo ryawe mwami ni ukuri ijambo ryawe rivuga by'ukuri bitarimo ikinyoma na kimwe kuko abo wazuye mwami abo wagiriye ubuntu tubonamo ino longing tubonamo kuno kwifuza amanywa n'ijoro byo gukiranuka mwami natwe twavuga tuti nta mahoro dufite nta mahoro twagira mwami tutagukiranukira nta mahoro twagira tutari kubaho nk'uko wowe wabayeho tutakwigana nk'abana bakundwa ubwo kenshi mwami tugira intege nkeya kukwifuza kwacu kuko ni kwe ufite uburemere bwakwiye kugira ariko abizera bose mwami barakugira niyo mpamvu tugusaba ngo ukomeze twongerere kukwifuza ukomeze twongerere iyi nyota mwami yo gukiranuka kandi uko urushaho kubitwongerera ariko umwami nawe wihutira kuza kubana natwe no gukwenshinga no guhaza iyo nyota n'inzara byacu kuko tuzi yuko ari nta cyiza kitubamo tuzi yuko twakifuza gukiranuka ari ntako muri twebwe mwami ni nk'umuntu wakifuza ibiryo ariko abize adashidikanya ko atari bubone icyo ashyira mu nda kuko mwami utwongerera iyo nzara yo gukiranuka utwongerera n'iyo nyota abari ku mwami nawe utuba hafi tuba hafi ukaduha iyo nzara ukaduha kuko nuko gukiranuka mwami natwe tukavuga tuti nk'uko zawe uri mwami ivuga 51 ngo ntune kure y'amaso yawe mwami une kure n'umuriro w'umwuka wawe wera umwami natwe ko turushaho kugira inyota n'uduhane ahubwo ukorere muri twebwe kurushaho kubona turushaho gusa nawe mwami turushaho koko kugira amashimwe mu mitima yacu tudafite amashimwe yuko tutarwaye tudafite amashimwe yuko twabuze icyo kurya cyangwa twabuze icyo kunywa ahubwo mwami turaganira muri bene data tujye twumva n'amashimwe avuga ati narabaswe n'iki kintu ariko ndabona Imana imbohora Uni mani hiza aniyo mashimwe mwami abizera dukwiye kurushaho kumva akadutera umunezero kuko icyo aricyo gifite umumaro kurusha ibindi komeza ubane natwe mwami iri jambo ryawe kuko rikomeze ribwe mu murima wera mu murima muzima ubasha kwera imbuto nyinshi cyane mu izina ryawe tunze nizeye amen